Hello guys, amazina ni Sadiki nongeye kubakira cyane kuri Bridging the Gap. Uyu munsi rero tukatugiye kugiganira ku kijyanye n'umuco. Umuco w'Abanyafrika muri rusange, umuco w'abavuga ikinyarwanda kuva mu East Africa, ibihugu bitandukanye murabizi. Dufite rero umushitsi w'imena, ni umusaza ukunda gusetsa, ni umusaza uzi amateka w'inararibonye. Uzi byinshi ku muco ndetse no ku kijyanye no gutanga inka ubwabyo. Ndaje rero mwakire, reka tumuhe umwanya atangire atwibwira. Bo nitwa André Nzitirwa, navukiye Masese. Urakoze cyane mzee André kutwibwira. Nkuko namaze kubivuga rero, tujye kuganira ku muco, ariko cyane cyane twibanda ku kijyanye no gutanga inka. Ese gutanga inka mu muco w'abantu bavuga ikinyarwanda mu East Africa uramenyerewe cyane, muri Congo, mu Burundi, mu Rwanda, ese byari bivuze iki mu muco wa kera? Umuco wacu wa kera wa basogokuru na ba papa twabyirutse batanga inka, kandi ni umuco wacu. Iyo ukunda umuntu umuhinga, nta kindi kintu wamuha kuko ari ibintu twabyirukiyeho. Nose nta bindi bintu byabagaho wabaga wahereza umuntu uretse inka gusa? Se wamuha iki kindi utamuhaye inka? Ko umuntu yabaga yoroye inka, kandi nabwo niyo umuhaye inka ni ukuvuga ngo yajyaga kwirahira ngo runaka yampaye inka, kandi na ya nka ikobwa umugeni. Urumva ko udafite inka ntabwo wabona umukobwa, unese wakwiki udafite inka? Ndatekereza abantu bagiraga n'imirima bakajya n'ubundi butunzi butari inka. Kubera iki inka cyane niyo yari ifite agaciro? Ariko nanone ubutaka bwaje kugira agaciro nyuma. Dusanga nanone ufite inka nibwo wabonaga ubutaka, udafite inka ntabwo wakabonye ubutaka. Kandi nta muntu wafata ubutaka ngo abuguhe mbere nta gaciro bwari bufite. Ariko ikintu nabyirukiyeho ni uko nasanze batanga inka, ni ukuvuga ngo wabonye inka rero baguhaye inka wagiraga nyuma ubutaka bukomeye, ukanagura ubutaka butewe n'uko wabonye izo nka. None muri rusange twavuga ko inka cyangwa se gutanga inka bifite nk'uwuhe mwanya mu muco w'abantu bavuga ikinyarwanda muri rusange? Murakoze kumpa ijambo. Mbe ni ukuvuga ngo umuco gutanga inka bifite niwo muco niwo mwanya bifite umwanya wa mbere mu kinyarwanda, kuko ni ibintu inka ikobwa umugeni. Nubwo yewe wagira n'amafaranga ni uko yabara bakayegereranya ko aguze iyo nka agaciro k'iyo nka. Urumva rero ko inka ikobwa umugeni, umuntu waguhaye inka yabaga ari igihango gikomeye. None hano turi muri Amerika, mbona abantu bagihana inka, kandi nta hantu nari numva hari famu, nta muntu ndumva ufite famu. Ariko none ko wenda mbere byari bifite sanse cyangwa se igisobanuro, kuko yabaga nazifite koko akajya gukoramo akayimuha, hano gukomeza kugira umuco wo gutanga inka ubona hari icyo umaze? Cyangwa mu gihe cy'abantu nta nka nyanka bafite ngo bazihane koko? Murakoze. Icyo kibazo mbajije ni ikibazo cyiza, ni ukuvuga ko icyo gihe nyine wahaga umuntu inka ukagenda ukayivana mu rwuri rwawe aho izindi ziri, iba ari inyana icutse ukayimuha. Ubu ngubu rero kubera nyine wa muco abantu bakomeje kububana mu mutima, ntabwo wabavuyemo na n'ubu. Nubwo turi hano ariko dufite iwacu ushobora no kuyororera iwanyu, ufiteho n'umuryango nayo ya nka ikabafasha. Ntabwo rero umuntu yaguha inka ntayivumera ngo iragatemwa. Nta muntu waguha inka ngo uyange, kandi ari umuco wa sogokuru na sogokuruza. Aho ngaho ni ku muntu wakira nta waguha inka ngo uyange, ariko se nko ku muntu utanga ufite umutima wo gutanga ariko ukaba udafite inka ahantu na hamwe ku isi, ntayifite muri Afurika, nta ufite ifamu, ese ubona koko watangiye nka bigashoboka? Uriya muco nakubwiye ko watubayemo kuva kera, ni ukuvuga ngo nubwo hano turi nta rwuri dufite,
ariko kubera umuco wacu wa kera wakomeje kutubamo tuza agaciro k'inka buno ahihagaze kwigura nubwo hano nta ruguri dufite uragenda ugafata amafaranga ahwanye na yanka ukayigura ukayiha mugenzi wawe ya urakoze cyane uretse kuvuga ngo guhana inka gusa ikindi kintu hari se byaga byashoboka yuko waba uri umuntu ndatekeza umuntu utagiraga inka bamwitaga umworo byashobogaga ko waba uri umworo bakaguha inka ikazakuviramo isho nawe ukitwa umutunzi bo birashoboka kubera nyine wakaba umworo urumva ko umuntu yari umworo kugira ngo sinzi mbese na ukuntu nabisubizaho ni ukuvuga ngo umuntu w'umworo twebwe inka twazisigiwe na ba data badusigira n'umurage w'izonka yenda hari abo yahaye inka nza kubyiruka na ba bantu yahaye nanjye barampa baturana umwana wa kanaka none se wa mworo niba se nawe yari umworo urumva atazakomeza n'ababyaye bakazaba boro ndakaruga kadidi n'ukuri kwiba n'ukuri ya urakoze cyane ariko ikibazo cyanjye sinzi niba navugaga ni ese byaba hari umuntu wabaga ari umworo atagira inka akaba yahabwa inka kugeza yiswe umutunzi sinzi bo agahabwa nkimwe ikaba yakoroka ku buryo yagira akitwa umutunzi bo ntabwo byashobokaga ariko nkubyire ni ukuvuga ngo umuntu yari umworo aba mbese na se aba yari abaye umworo ni ukuvuga ngo kandi wa muntu uri bumuha inka ntabwo azayimuha ntacyo azaba ari kumushakaho kuko kumutangira akamurema na se ataragize ikintu amusigira birakomeye ni ukuvuga ngo umwana wa kanaka yari afite inka ise yari afite inka yampaye inka runaka none dore umwana wa runaka iyo bashamuze umuhungu wa runaka hari bakajya kumureba ugasanga ngo ejo yapfushije inka bakaba bamuhaye inka none rero buriya umworo ni ukuvuga ngo na se yabaga ari umworo buriya ngenda kubwiye ngo nihereyeho kandi n'abandi nabo niko bimeze ntabwo hari umuntu wambwiye ngo ntabwo yigeze ahabwa inka kuva yavuka urumva rero ko ni ukuri pe kandi abantu bose ntabwo ari kimwe abantu bose ntabwo ariko bagira imigisha ariko hari ikintu wari uvuze ariko oya nanone ntaguce mu ijambo urebye kure kandi ukareba aho buno bigeze ntabwo abantu bakironda ngo bavuge ngo uriya ni mwene kanaka ngo bitewe n'uko ngo ameze gutya ahubwo biterwa n'umutima iyo ukunze umuntu ariko kera ho barirondaga ku buryo wa mwana isa ataragize inka cyangwa atarahaye n'abandi ntabwo bamuhaga ariko ubu ngubu rero ho umuntu iyo mukundanye akaba ari umuvandimwe wayiramukanye urayimuha ndetse nk'abantu b'i Burundi ko tutaturanye turabana nabo bakaduha mbere yuko tugera ku bintu byo muri iki gihe cyane ndagira mbaze ikindi kibazo cyatangiye hambere umuco niba uravuze tuyende niyo umuntu apfushije inka bakamushumbusha icyo kintu wakitubwiraho gato ese byaga byifashe bite bo byabaga bimeze neza kubera impamvu ntabwo umuntu yigeze agira inka yindi icumi ngo zicuse z'amajigija inka icumi ngo zibyare inyana cumi za nyana cumi zose zicuke umuntu yagiraga inyana cumi zavutse z'imitavu zakura ziba ari icumi eshanu ukazitanga noneho guhisha inkurupfu rero niko babyitaga kera ubwo ni uguhisha inkurupfu kuko nubwo urupfu rwaza rugahingura ikibuga cyawe cyose kigashira ntabwo uzava ku iriba na rimwe za nka zawe uburyo uba warazibitse ntabwo urupfu rwazishobora uwo wahaye azavuga ati inka ze zanyazwe cyangwa se byagenze bite umwe azazana inyana n'undi usange za nka zirongeye tena ziruzuye n'undi nawe nagira ikibazo niko bizagenda bo hari undi rero nawe wazitunze aragwizame abona inka nyinshi ngenda kubyira ibyo nabonye
azagutunga inka nyinshi hafi nka 50. Nuko ageze ahabura urwurira arazimura zijyana uruhovu, yaje kugaruka rero avuye uruhovu nta n'inka n'imwe afite n'iyamaganga nta. Nuko araza ahingukira ku bantu, burya gusaba wowe wimye n'amakosa. Gusa abantu umuntu wimye n'amakosa wakabaye neza mu buzima ukareba impamvu. Batese wa musaza we n'amahoro ngo nta mahoro yanjye ngo zanka zanjye zose zarashize. Byagenze biteze. Ngo zararangiye ngo ubu ngubu ntaya. Ngo nese nta naho wigeze ubitsa ngo ntawo. Bati burya wanyazwe kare rero. Bati burya wanyazwe kare. Ntabwo wagombaga kugira inka zigana kuriya zitagira inshuti. Ni ukuvuga ngo buriya nirahira Kadidi umuguri ati muri reji na kabera wa Kabudensiya w'umugege ni benshi mbatondaguye nitaka ntabwo nari chef de groupe najyanye nk'imwe irapfa imazizi ndavuga ngo yaramaze irapfa rutera mbabazi kuko inyana zavumbutse ruziranaka ni nyinshi bivuga ngo mu by'ukuri kwagari gusavinga mu yandi magambo ariko se none wenda icyo gihe mwasavingaga mutyo ko nta mabanki mwagiraga ubu se ko dufite amabanki hari impamvu zo kwirwa twirusha ngo bo nta mpamvu ariko hari ahantu rero nakomeje kubikubwira kuko uriya muco nubwo abantu bazaganira bakaganira bakawuheza ntabwo uriya muco uzashira. Impamvu buriya hari umugabo njya ndeba hariya kuri televiziyo yavuye muri Congo mu Bugande niho yahoze atuye yitwa Nganiza. Yahaye abantu benshi nka yewe ni abantu b'iwacu mu nkambi bose amaze kubahetura. Ariko noneho yaba amaze kubarangiza kuko nyira bakamuhereza nawe ugasanga inka ze zawahete na nyine. Ni ukuvuga ngo buno hano turi pe ni igihugu gikomeye. Icyo kibazo mbajije koko kirakomeye kandi ni ikibazo umuntu agomba kwigaho. Tuvuge nko mu rugo bashobora kukubaza bati se ejo wahaye umuntu inka n'uyu munsi wahaye undi nka kandi urumva ko abantu babiri ni igihumbi se uzasevinga ryari ubusa ugize akabazo ntujye ku kazi wakwishyura inziki. Icyo kibazo mbajije ni ukuri ariko ni ukuvuga ngo buriya umuntu ugira ubuntu nanone aba Imana yaramufashije. Ntabwo ashobora kugira igihumbi kimwe ngo gitange agihe abantu bombi ariko hari igihe aronka 500 akayatanga ariko akabika igihumbi. Ikindi gihe nanone aronka 500 akayatanga akaba agize icyatanu akajya agenda agufi y'amafaranga mbese ku bantu nanone urumva akongera akagira na ba bantu kugira ngo mbese bazamufata. Ntabwo waba wafata amafaranga ngo uhereze umuntu inka none n'undi ejo uha abantu ariko noneho ku buryo uzigama ko ushobora no kugira n'ikibazo ntujye ku kazi ukishyurana yato. Ni ukuvuga ngo byose umuntu umuntu ugira ubuntu ni Imana imukoreramo ikamuha ibitubura. Numva n'abakristu bavuga ngo gutanga bihesha umugisha kurusha guhabwa. None ubona mu rwego rw'umuco hari icyo gutanga inka bishobora kwigisha cyane cyane nk'abaje ari bato cyangwa se abari kuvukira muri igihugu? Bo rero buriya nta nubwo byanatugora kuko twe ku bantu bakuru ntabwo bizatugora buriya ni ibintu bigiye gushira. Nk'uko ubona inyarwanda zaje muri Congo bambe ingwe bazaje muri Congo inyarwanda ukayishaka ukayibura kandi ni ibintu byari byarahawe agaciro kuko nizo nka twabyirukanye tuvide na bino rero ureba ni ukuvuga ngo abana bacu mbese biri mu basaza kandi wabona ko abasaza bari kugenda barenga ariko mu rubyiruko rwacu twabyaye nabo bari kubyara ntabwo ibyo bintu bizongera kubaho kuko urabona kino gihugu kirarangaje. Abana bacu rero ibyo ntabwo bazabyibuka nta nubwo ku buryo n'ubu yabyumvise ngo wahaye umuntu inka ufite amafaranga menshi ariko amubwira uti rero wa mwana we si amafaranga menshi ahubwo ndi gushaka inshuti. Ati niwo muco wabaga kera akakubwira ati ibyo ntabwo ari byo njye ntabwo nabikora. Ati sinabishobora. Utabishobora ni uko utabibyirukiyeho nibyo gisubizo umuha ariko
nuko idevana no kuvuga ngo umuco wacu uri gucika ariko reko nacike natwe turanashaje none se nka umuco nturasaza eh bo umuco wagafashwe n'urukureba nkanje ubwange bo gituma ubona umuco utaje usaza no kuvuga ko uba urabyirukiye ku babyeyi bawe wa muco ubona bawufite basaza ba muco ubwo na ukawukomeza bitewe nuko abo bagiye baho icyo gihe nawe iyo umaze gukura kandi ukaba uri mu rugo iwanyu b'abantu barogaruka bakaguhatena wa muco rero ukawufata uti burya gutanga ni byiza no gushaka inshuti urugo mbese ntirukazabura abantu cyangwa ruzabura amatungo ubwo ndagira ngo nkomeze nkunganire cyangwa se ngire indi ngingo tugeraho n'amasaha ari kwihuta mu bituma dukora zino video harimo kugira ngo tubashe kuvuga ku muco urubyiruko kuzamuka muri iki gihe bazagira wenda icyo bakuramo biga ku muco wa kera wenda turebe ko nabo harimo abazabikomeza hari nubwo bigoye nk'uko bivuze ariko gutangira inka ubwabyo ko tutakizifite inka nyanka hari ikintu kinini bivuze kuko ndabizi nk'urubyiruko ruri kuzamuka muri iki gihugu cyangwa se muri aya mahanga bafite byinshi kandi nabo pese uko badahana hari aho undi modoka hari aho undi telefone kandi nazo zihenze zishobora kuba zinaruta ayo mafaranga dutanga iyo utangiye inka ese gutanga inka ubwabyo bivuze iki ku buryo wavuga uti bitandukanye no kuba watanga imodoka cyangwa kuba watanga telefone cyangwa ikindi kintu cy'agaciro bo nibyo buriya no kuvuga ngo twebwe ahantu tugeze mu zabukuru kandi ni umuco twabyirukiyeho bano bana abo bacu bafite bagenzi babo bangana mu iki gihugu nyine bari kumwe ni ukuvuga ngo njye ubwanjye ndi Masisi ntari naza ahangaha nubwo wari kuzana niriya modoka yawe iriya ureba ukazana n'inyana ya frizone ngo urayimpaye nanjye mpaye iriya modoka ntabwo nayitore natwara yanyana kuko niyo nshoboye kandi zinagaciro kayo sinjya ndiharage sinjya mbeshya ni ukuvuga ngo burya umuntu akunda ikintu yabyirukiyeho kandi azi n'impamvu nanjye ubwanjye nkanyibonye nkayikoraho nkayikurikirana nibereye nk'ahantu ku isambu ntiwibwire ngo namera nk'abafite imodoka ya nka nayikuramo umusaruro kukuruja kandi nkayikurikirana nkamenya n'ukuntu izabaho none n'abana nabo bazafata umuco wabo nyine umugani wawe hari umwana ushobora gukunda undi akamuha imodoka kuko n'icyo gihe bagezemo cyangwa akaba yamuhana kamera akagenda akayigura akayimuha cyangwa na telefone mbese ibintu byo gutanga ku muntu wabishatse ntabwo yabura kubitanga ariko nkanjye se ko ntabikora ko ntabizi ibyo ntabwo nabikora simbizi oya ni ukuri pe ntabwo nabikora ibyo ni inka nta yindi niyo mba mfite nkayiha umuntu ntabiko ntabimenye ariko se ubundi bw'umuntu agwaye imodoka wamwirahira ute urakabyara dore umva reka nkubyire imodoka nk'iriya modoka wenda byibuze sinzi ayo wayiguze ariko ntabwo yabura nk'ibihumbi 15 si byo bo cyangwa 12-13 gutyo ariko inyana y'ishashi iguze 500 najya mvuga ngo kanaka yampaye inyana ya frizone yampaye ishashi ya frizone ya runaka ukabona birabangutse mu muco wacu byabayeho pe turabikunda na n'ubu turacyabikunda cyane imodoka nanone urebye amafaranga ayiguze aguze inka nyinshi ariko ntabwo wayikunda cyane nk'inka iyo wabyirukiyeho ukareba tuzi agaciro k'imodoka turi hano none ivuze ko wenda ikijyanye n'umuco abavuye muri afurika ari bakuru wenda se bo nibamara gusaza biragoye ko abasigaye bo bazakomezanya umuco mu muco ndatekereza atari gutanga inka gusa bibamo ariko habamo n'ururimi ndatekereza narwo ruri mu bintu bya mbere bikomeye mu muco ese ururimi rwo ubona hari aba bari kuvukira inaha mu myaka 50 iri imbere 40 bazaba kiruvuga oya buriya reka urakoze kandi kumbaza icyo kibazo ni cyiza ni ukuri kandi burya kuganira ni ibya mbere njye buriya nanishimye kubera umbajije icyo kibazo
reba uriya muhungu wanjye ureba we ndaragerageza ariko hari kandi kandi gato kagakobwa ni ukuvuga ngo ko kukabaza ngo mu mubare ntabyo kazi ngo kireka mu cyongereza umuco wabaye mbega wararangiye mu rurimi kandi ntabwo nakubeshya ko nibyo nukuri nta nubwo twabarenganya buriya wimukiye ahantu mbese najyaga ntinya ururimi rwa rutari kinyarwanda natinyaga ururimi rw'abahunde ahantu wimuriye abana b'incuke ni ukuvuga ngo muri aho basanze ba bantu usanzeyo ururimi bavuga za ncuke nazo usanga zizamuka ari rwo rurimi ubutwe urwo twarahebye kandi ni ukuri icyongereza kirakunzwe narwo rurimi rwiza rwa mbere rwumvikana ku isi yose kandi umuntu uruzi nawe ruramufashije utavuga igifaransa igiswahili iringara ntaho bihuriye urumva ko rano rurimi rugezweho kandi abana abo bageze no bararufata ni byiza ebo nta nubwo mbega ikinyarwanda cyo bura cyacitse byarangiye nanjye w'umusaza ntago nabura kuvuga ngo numva ko ngereza kagezemo kandi ntakazi none inama watanga nko kubabyeyi bafite abana bato cyangwa se abasore barimo gushaka iki gihe bagiye kubyarira ahangaha bagiye kurerera muri iki gihugu inama wabahani iyihe nibura kujya ngo bari abana bato bari kuvuka bazamenye ko hari ahandi baturutse bazamenye ko hari ururimi rubagiraga cyangwa se nibagiye amahirwe yo gusubira iwabo bazabashe kumenya uko banasuhuza bene wabo aho ngaho rero naba nkubeshya buriya njyewe aho kugira ngo mbeshye umuntu namubyiza ukuri buriya nanjye ni uko nshaje mbese ahantu natuye hambere nari narabanje kugerageza pe nkagenda nkigurira ikintu mu cyongereza nkirwana n'abantu nkavuga icyongereza none ubu ngeze ino kentaki njya mvuga ikinyarwanda ariko nabo kubera kentaki irimo abanyarwanda benshi ni ukuvuga ngo ubwo rero abantu bari kubyarira hano byararangiye n'umwana wabo ahubwo nawe agize amahirwe azahita ava mu nda icyongereza aricyo ari kuvuga ndetse na nyina ngo aricyo ari kuvuga ni ukuvuga nta mahirwe yuko abana ubwo byararangiye byararangiye marembera muri make mbega iki ni cyo cya nyuma kiri kuri degre ya nyuma ni ukuri ntakubeshye kandi n'undi azayikubwira iki cyo tugezemo kiri ku mwesho wa nyuma kiri ku wa nyuma kandi urebye abantu batuye ino nanone twasanze ino babirabura baje mbere yacu nabo buriya bavuye iwabo bafite akandi karimi wenda aho ko bavugaga ariko kararangiye ntako barakamize mbere yuko dusoza hagarike muziki ntibongeye gufungura telefone fungura sha mbere yuko dusoza ndagira ngo nkubaze ikibazo iyo batanze inka habaye ikintu cyo kwivuga kuvugira inka ibyo bintu bimaze iki bifite akahe gaciro biriya bintu rero iyo umuntu atanze inka abayihaye bakivuga ubundi bakanashyenga ni ururimi rwo kwizihiza iyo nka yatanzwe na kuva na kera mbese ni nko kuvuga ngo wambaye ipantaro n'ikote ryayo inka itanzwe abantu ntibivuge ni ukuvuga ngo hari ikiba kiri kubura kinini ngo kiba kiri kubura ariko ntabwo byabura ntabwo umuntu ashobora gutanga inka ngo babure kwivuga ubundi nibyo ni wo muco wa kera twabyirukiyemo iyo umuntu aguhaye inka ya nka akaba ayiguhaye urivuga ko wishimye kwivugira inka nta bindi abandi bagakoma mu mashyi bakabyina ikinyemera se cyangwa bagashyenga nibyo bintu twabyirukiyemo twavuga hatabonetse uyivuga iyo nka ntabwo iba yishimiwe iba nishimiwe ariko uzi ko abantu bose nubwo tuvuga ikinyarwanda ariko hari abantu badasobanukiwe n'ibintu byose bya kera hariho rero kandi kumva ko wacyuriye umuntu inka haba hari abantu benshi niba umwe atazi kwivuga undi warabimenya arivuga ntabwo ari ngombwa ngo wayigabanye ni umuco wa kera wacu wo kwakira inka mu bushyitsi mbese twagiyemo ni ukuvuga ngo uwo ari we wese arivuga
none ibyo byivugo uba waragifashe ku buryo zingo nibatangi nka ndakivuga cyangwa se biterwa n'inka batanze ugahita wivuga ariko bitewe niyo nka iyo nka batanze kuko wayumvise uko imeze ukagihembiraho bo buriya twebwe abantu bakuru kutubona twese buri muntu abafite ikivugo yageraga mu gitaramo akivuga ya buri muntu wese rero kutureba mu kigero cyacu mbese uzareba abantu bo tureshya tungana buri muntu wese afite ikivugo abika mu mutima we cyo kwivuga ageze hagati y'abandi rero niyo mugenzi wawe agabanye akabagabiye mugenzi we na wa undagabiye akaba atazi kwivuga we wivugira inka ukayakira kuri cya kivugo ni ku kinyarwanda cyacu umuco wacu wari umeze rero bose ntago abantu bagira ibyivugo none hari se wowe ku giti cyawe niba hari icyo waba ufite kaba atari banga ntibatubonja tukumva niba nakugoye oya ntabwo ngoye pe none se ko ntari bujye ni ukuvuga ngo n'ubu mbese ari ukuvuga ngo ntacyo narinzi buri utunga uyu muntu ukamubwira ngo uzane iki ataragifite yabanza kugishaka ariko iyo yaragifite mu mutima kikamera mbese nk'ibyangombwa bye buri gihe aba agifite nanone ntabwo wamubwira ngo tubonje aba agifite gihari ahubwo umubyeyi natangiranye nta kibazo watangira rwose nta kibazo ndimira indime n'ingabo n'ingoga igabo gigera nabo batinya ni mu cyubahiro intwari ndi mbaraga rwo mwaruganiza ndoshe inkubita inkwangire ibanze ni umusore w'umwete ntabwo nyangira amatindi kirazira ya urakoze cyane muzehe Andrea imana iguhe umugisha sawa arakoze cyane rero ni umusaza unyuzamo aka entertaininga akatubwira ku kijyanye n'umuco yatubwiye byinshi yatubwiye uburyo abibona mu gihe kizaza ku rubyiruko yatubwiye kuri past uburyo babigenzaga mu gihe cyashize rero turamushimiye cyane namwe tubashimira kudukurikira imana ibahe umugisha niba ari bwo bwa mbere kuri channel wakora aho umutuku hasi kuri subscribe ugakanda no kuri nzogera ugapersonaliza ndetse ugasangiza n'abandi kora share n'abandi babibone urakoze cyane rero ugire umunsi mwiza.